Nashatse ko bajyamo ari batatu, ko bafite ari abahungu, ariko umwe arananira, avuga ko atabishaka. Yes, bombi narabegereye, ndabinginga, nabwo ariko mwebwe ashaho. Ariko impamvu nayo nayibabwiraga, najyaga mbaganirira amateka y'ibintu twanyuzemo n'abandi bose bakiri batoya n'iki gihugu cyacu. Ntabwo, ariko mwebwe uruhare rwanyu ruzaba uruhe? Maze nkahora nibuka, hari amateka nibuka y'umubyeyi umwe wa za Nyakivara, ahantu muri Ankore Abanyarwanda babaga. Umusaza yohereje abana be bane baza ku rugamba, bose bagwa ku rugamba. Hanyuma baje kumubikira abana be, ahamagara uwa gatanu wari usigaye, yari yashoye inka yagiye, agarutse aramuhamagara ati: "Sha," ati, "bakuru bawe bakubwiye ko baguye ku rugamba?" Umwana yari atarabimenya. Undi aramubwira ati: "Rero kuva iyi saha fata inzira ugenda usanga abandi aho bakuru bawe baguye." Iyo story ndayibuka iteka, iza mu mutwe. Ubwo rero nabwiraga aba bana banjye, ndababwira: "Ariko mwebwe, aya mateka yose mpora mbabwira n'iki?" Bamwe narababwiraga bakiri batoya, umwe aza kumbwira ngo: "Daddy," ngo, "ariko," ngo, "those are horror stories." Ni nko kuvuga ngo ibyo bintu ni biteye ubwoba. Ni nko So, ariko uko bagenda bakura nkakomeza mbaha dose. Okay, so bamaze gukura abahungu, ndababwira, babiri rwose bo barabikunda, barabishaka ko bazajyayo. Undi niwe wavuze yabigiyemo, akambwira ati: "Ariko jye ntabwo bijyanye na nuko numva nshaka kumera." Ndamubwira nti: "Nawe kora ibyo ushaka, niba udashaka kubijyamo kora ibyo ushaka." Ndamubwira: "Ese urashaka gukora iki?" Ati: "Jyewe," ati, "ndashaka gukora amafaranga." Ati: "Jye nindangiza kwiga nzajya muri business." Arangije aranyurira, arambwira ngo: "Mwebwe," ngo, "n'abo basore bandi barumuna be," ati, "kubera ko icyo gihe muzaba muri mu bindi," ati, "nzabatunga." Ati: "Ndashaka kuzabatunga." Ati: "Reka njyewe njye muri ibyo, mwe mujye mu byo mushaka namwe." Ati: "Tuzabura." So babiri bajya mu gisirikare, ndetse nari nabanje kubabuza, ndababwira ngo babanze bige. Bari barangije degree ya mbere, mbabwira ngo bakore masters, hanyuma muzabone baravuga ngo: "Ya, mureka babanze bajye bakiri bato." Ati: "Ko twe twabwiwe ko mu gisirikare habamo no kwiga," bati, "dushobora gukorera izo masters mu gisirikare." Ndabemerera, kandi numvise wakurikira inzira nanyuzemo, nubwo irimo ibibazo byinshi, ntacyo byaba bitwaye.